Reka noneho tugufashe uko wadownloadinga indirimbo urimo ucuranga nko kuri YouTube, kugira ngo uyibike muri telefone yawe cyangwa se uyishyire no kuri mudasobwa, ku buryo utazajya ukenera mega mu gihe ugiye kuyivuza. Ubundi kuri YouTube iyo uyifunguye wayireba tukagendana, mfite amamega twagendana. Tuvuge niba ari nk'iyi ndirimbo, hano ubundi ku busanzwe ahagana hirya hari icyo bita download, hakaba na save. Iyi download ntabwo kenshi indirimbo wazibona nk'uko waba ufitemo VidMate. Hari agaporogaramu cyangwa se aka application bita VidMate. VidMate ubundi muzi ko iyo dukeneye application, inyinshi tuzikura kuri Play Store, ngira ngo murabizi, tubiziranyeho. Play Store urebye nko muri telefone yawe wayisangamo, uba ugomba kuba ufitemo na email yawe, ariko ntabwo VidMate tuzayisanga muri Play Store, ahubwo VidMate tuzayidownloadinga kuri Google Chrome cyangwa se kuri Chrome. Chrome ni iyi application ifite aya mabara mubona agaragara, umutuku, umuhondo, icyatsi, ubururu n'akazeru k'umweru. Iyi ni Chrome iyo uyifunguye ufite interinete uzandikamo Google akadomo com, nimara gufunguka nk'uko yafungutse wandikemo VidMate. Hirya ushyireho apk. Apk yawe neza, tuzamuke tuyidownloadingire aha ngaha kuri Uptodown. Yes, urabona handitse latest version mu ibara ry'ubururu, twemeze. Aha ngaha mu ibara ry'icyatsi handitse download, twemeze. Bitewe na network ufite hari iziba zihuta n'izitonda, urabona ko nk'iyi ntabwo iri kwihuta ariko turategereza nta kibazo. Gusa tutanategereje, aha ngaha ihita yibika muri telefoni, ukaza hano hari utudomo dutatu, ukaza kuri download, urabibona ko nsanzwe nyifitemo n'ubundi, iriya nzira ni hano iyibika, ugahita ufungura gutya ukayinstalamo. Ugategereza ko ijya muri telefone, iyo imaze kujya muri telefone ijya hamwe n'andi ma application nk'uko ubona WhatsApp n'izindi. Aha ngaha irangije kujyamo muri telefone, urahita ugera open, ukore get started, bizaterwa na telefone ufite, iyi ngiyi niko insaba, izindi hari izihita ziyifungura. Get started ni kukubwira ngo tangira. Noneho ahangaha iyo uyigezemo, ushobora gushaka indirimbo ushaka hari ahanditse ngo "search or enter". Ni ukuvuga ngo ushobora gushyiramo icyo bita link, ariko wanditse izina ry'indirimbo cyangwa se icyo ushaka ko baguha. Shaka ko bidatinda, ndayifunze. Reka twongere tuyifungure VidMate yacu. Ngiyi. Ushaka ko bidatinda, unyura hano kuri YouTube kugira ngo nushaka videwo iyo ari yo yose, porogaramu iyigushakire kuri YouTube, yizanamo ahangaha, uze kubona uko uyidownloadinga. Hariya bivuze ngo "How I can repair damaged phone wall". Tuvuge wenda ni isomo ndi gushaka hano, noneho urabona ko babimpaye. Nibifungura, aho kugira ngo mbirebere kuri mega mfite, ndaza nkanda ahangaha aha mu ibara ry'umutuku. Iyi telefone iravuga ngo "Due to legal restriction" n'ibindi, ni ukuvuga ngo iyo ntabwo yatwemerera kuba twadownloadinga ikintu kuri YouTube mu rwego nyine rwo kurinda ibihangano by'abandi. Ariko ndabizi neza kuri telefone yawe, ku zifite ama Android ari hejuru, birakunda, nta kibazo. Ubigerageze uzatubwira. Urakoze gukurikirana Ejo Heza Polytechnics channel. Wagenzura niba warakoze subscribe. Hari ubundi bufasha wifuza, wasiga comment kuri iyi videwo, twiteguye kugufasha. Jah bless you, Jah guide you, thank you.